मम्मा, Mama. लगता है गुरु माँ ने अपना काम कर Birasa nkaho Guruma yakoze akazi ke. वो भूतनी भी कुछ नहीं कर पाई। Ubwo noneho wa muzimu nta kintu ubasha gukora. छोटी चुड़ैल को Uyu murozi mutoya Nayi. agiye gupfa. चल बिटिया। Tugende mukundwa. Buri guni yavuye hano, turabizi baraza barikase turinda abasazi baradukase. Si mwambeshye, ntabwo ariko twitwa turinda abasazi. Gira gutya, ibaraza bararikase, urebe guni guni yaje hano, azi ko ari gutabara agapusi, nazi ko ibaraza ridakomeye. Aba barareba, gira gutya hano, guni guni sinzi icyamukanze, ibaraza rirasenyuka. Wibuke bari barikase, guni guni yaramanutse, urebe uko yakamanutse. Oya. ये मरी गुनगुन। Guni guni arapfuye. में मिला तुलसी और गुनगुन से हमेशा के Ubu turuse na guni guni tugiye kubarangiza bya burundu. Guni guni uko yakamanutse, hari uwatabaye, Rada yaratabaye. He! Rada na Muhani bahagereye igihe, habuze gato abakuza kureba abari bazi ko umuntu apfuye do. Gungun. Guni guni. Gungun. Gungun. Guni guni. Gungun. Guni guni, abari bazi ko umuntu apfuye. Urusi nawe disi. Gungun. Yo. ठीक हो ना गुनगुन? Guni guni umeze neza? Guni guni umeze neza? Ntawe ukomeretse? Wababaye? Umeze neza? Habuze gato iyo aradata hagoboka guni guni, sinzi nimba we bitarangiye, habuze gato aba barareba Do. Radha अचानक कहाँ से आ गई? Ubundi radaturutse he? ये एक नहीं, दो नहीं। Ubu ngubu noneho duhanganye n'abarozi batatu, ntabwo ari umwe cyangwa babiri. पता नहीं ये छोटी चुड़ैल को बचाने के लिए Ndi kwibaza aho nyanga ufaturutse से आ गई। Utatabaye uriya murozi mutoya, ntazi uko byagenze. Radha, तुम जाओ, मैं गाड़ी पार्क करके। Rada, wowe genda, akajya guparika imodoka. Sawa, bereka hano Muhani na Rada bari bahageze. Mu kuhagera nibwo Rada yarebye hejuru kureba, abona Guriguna ariho asohoka. Ni ibyabaye, abona Guriguna ari gusohoka. अरे ये गुनगुन Kandi ibaraza ntirifashe. चले जाएंगे। Guriguna akora ibiki? Uraza kugwa se? Guniguni hano nibwo yanyereye, guniguni radatabarira igihe. बहुत Radha. Bana Krishna ashimwa. ना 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 दे। वरना तो पहुंची आज। Nawe ubundi Muhanyi, ibintu bibi byakabaye bibaye. Radha. Guniguni wakomeretse? Rada, guniguni ameze neza? Radha, रो मत राधा। Rada, wirira. ठीक है गुनगुन। Guniguni ameze neza. Gungun. Guniguni. कहाँ लगी आपको बेटा? Nyereka wakomeretse he? ऊपर से गिरी। Wababaye? दिखाई कहाँ लगी? Uranutse hariya hejuru. जी। एक बार फिर तूने गुनगुन की जान बचाई है। Utabaye ubuzima bwa guniguni nanone. Aba birabarya, ba nyiri umupangu birabarya. Radha अचानक यहाँ पे कैसे टपक गई? Ubundi gutera dayi isagera? ये दोनों इतनी जल्दी कैसे वापस आ गए मम्मा? Utaje vuba vuba mama? और टपकती है ना हमारी जिंदगी। Nyangufi atwiciye umupangu nanone, nkuko ahora abikora. बिटिया। Mukundwa. हमें तो लगता है Ndakeka rero nta mahirwe dufite pe. अरे लोग अपनी अवदशा सुधारने Ubundi abantu basenga Rawu Rahu na Ketu, or Ketu. Ariko nabo bakwiriye kujya bahindura, urumva? तो लगता है बिटिया। Ahubwo nyine ndakeka Pandit. wenda bakareba ukuntu batangira जिंदगी में ये kujya bakora imigenzo Amagra- basenga Rada. Bicaye. Rada w'igitangaza kuri uyu mubumbe. हम गुनगुन को कुछ नहीं होने देंगे। Ntabwo niba utumara iki kubaho guniguni. Gungun बेटा, तुम गिरी कैसे? Guniguni, gute waguye? Sasa Rada kureba hejuru. किसी को पकड़ रही। Nari ngiye gufata agapusi. Rada uko yakarebye yarababonye, yarababonye, ababonye hano arabazi, ni akeza kabo. Tegereje neza, buriya njya mbabwira ngo se kibatuye muri mwe mugapinga. Heh. Ibikorwa byanyu rero bituma ruriya tubona दिल हमें देखिए Nako ntago arimo. Ni bariya. Chandi रूप धारण करे और त्रिशूल से हमारी हत्या करे। Yewe, ndakeka yatubonye, reka tugende mbere uko duhondagura, reka ducike. Samne- Twagiye twese. Khol degi. Twagiye, twagiye, nawe ubundi atugaragaza imbere ya buri umwe. Tugende, tugende, tugende. अब समझ आया कि ये सब कैसे हुआ। Bunamenye buryo ki byagenze. खैर नहीं, lakh Nta miyaga ntubakiremo. ने हमें Nababwiye inshuro nyinshi. Shayad- Njye mwabaza uko mushaka nkababarira, Amari- ariko kubabaza guniguni कुछ किया। nta miyaga, nta mbabazi. छोड़े। Siko muri abana beza ko mugurana bonoma guni gira gutya. Hagati dushimira abantu mwese mugura bonoma, ndadagiye nimwe mutuma dukomeza gukora. Ngo nimba uri kureba iyi filime utajya ujya kuri website, utajya ugura bonoma, Thank you बाकी wongere wigaye. Ushobora kujya ukareba n'izubu, ariko nimba utajya kuri website wigaye. Mana Krishna, urakoze wohereje.